Umugabo mwiza. Umugabo mwiza, umugabo mwiza iki? Si byose njya nkubwira nyine. Reba ukuntu warayungaburiye ibintu. Hano hano tugende. Uzahora intoryi n'ibishyimbo, nibyo abandi bagabo. Wabonye ko ndi ingurube yo kugaburirwa intoryi n'ibishyimbo. Ubu ngubu uri kumpori, uba wagiye mu kabari ukarya ibenzi ukarenzaho inzoga, warangiza wasanga twatetse ibishyimbo n'intoryi nabyo ukabyahira. Ubu ngubu wabuzwa n'iki no kurwara mu nda? Nta bindi nyine mba nahashye. Kuba wabihashye se ntituba twatetse ibihashye. Se ushaka nimba ngiye no mu kabari nabwo tujyane? Njye se ngusabye ko turi bujyane. Ntago uri inkweto nambaye, uri iki kuri njye, uri ikiraka ku ipantaro yanjye. Erega ntabwo ngusabye kujyana nawe, ariko jya ukontorora inda yawe. Niba wari ibintu by'utubenzi usanze twatetse ibishyimbo nabyo urabiriye, ubwo se ubwo urumva mu nda nyine wabuzwa n'iki kuharwara? Akurikiza n'uburyo kinaraye hanze. Mu nda karahana kugeza na magingo anga nkaba ntari nagoye. Mba numva nagufata nkakwica. Kuko n'ubundi nta kintu mariye. Mariye ikize. Kuki ibintu byose batoka kure. Usigaye uzi karate? Usigaye uzi karate? Sibyo? Usigaye uzi karate? Ngwino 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 ngwino, icara hasi. Icara hasi. Ndavuze ngo icara hasi. Nyine icara hasi. Nyine icara hasi. Ndavuze ngo icara hasi. Icara hasi. Uba wihaye ibintu byose ukabirya ukavanga warwara mu nda ukaza. Nta n'impamvu n'imwe yo kuba njye navuga ngo mpagararanye nawe. Ubu ukwiriye kwicara hasi hanyuma tukavugana njye mpagaze. Wowe wicaye hasi. Nandiko ngo abagore ba kera bari bateye rwose sinzi no kuvana. Icara hano ahubwo wowe ukwiye no kuryama. Ngaho hamwe. Bijya babikuye n'abajyanama bakubwiye ngo ntekereze neza. Sibyo? Ndambwira. Nabaye abajyanama bawe. Noneho usigaye unanabafite. Hari n'igihe bazazana uburozi babufunze mu mabere. Ubunzanire kuko ejo bundi saa sita mwakazi nabo. Ubwo kurajya umwara ubusa. Nzajya ngwara ubusa? Igihe cyuzuza umwara ubusa. Ngo ngo iki? Kandi ibintu byose niba wabyiteye. Mba nabyiteye. Nta mahoro uzigera ugira. Njyewe nkiri kumwe nawe. Kereka wowe wenyine witekereza ukumva ko ibyo nakubwiye ari ukuri. Sibyo? Cyangwa se izo nshuti zawe uri kugendamo ibyo nakubwiye. N'amahoro azaboneka. Ariko atari yaboneka do. Amahoro azigera aba hagati yanjye nawe. Sinjye nagukunda nato. Ntabwo nkigukunda. Sinzi impamvu uzambira hano mu rugo. Hari ibyana byiza biri hanze aha ngaha uzi gutanga telefone yabwira ikintu bikacyumva. Ariko wowe nta kintu wumva nta n'icyo witayeho. Twakabibona. Gerageza. Gerageza. Ushaka uzagere mu rugo wigendere rwose. Nacumuye iki ku buryo mama agorwa bigeze aha ngaha? Kubera iki wumva ko udashobora kunduhura umubabaro n'agahinda nkora amanywa nijoro? Maze kurambirwa pe. Yewe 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 yewe, mana yanjye we, mana mana, ibyo numvise aha, mbega we, uyu ni umwana wanjye ukubitwa gutya koko? Yewe nawe arwubatse ku mutwe we, arwubatse ku mutwe, arwubatse ku mutwe. Gusa arashatse aragize ati ntangare ntangare ntangare, yakabaye umugabo nyamugabo, umwaka umwe 5 10 15 karenga ataraza. Ni igisimba, ni igisimba, ni igisimba. Sebura kuriya Asi agira ubwenge koko, agira ubwenge ariko n'ibintu yishimo azabishobora. Atangiye kungerageza kandi bura ntabyo azi. Kakurya nka kariya nari nizeye ngo nanjye ngo mbonye za bashuti ngomba kwereka fiyanse yewe. Burya umwana w'umuntu ntabwo agomba kwizerwa. Sinzi ikintu nzamukorera kizamubabaza ku buryo atazongera no gutekereza gufata telefone nimero y'umuntu. Ntangiye gutuma ntekereza nabi. Ntangiye gutekereza nabi kumuhemukira bimwe bibi cyane. Gusa ubu namukorera iki koko? Ni iki namukorera ku buryo cyamubabaza? Mana we mfasha ntekereze neza we, sintekereze ibintu bibi kuko nintekereza ibintu bibi ndamubabaza cyane. Se nka buriya washaka umuntu akakankubitira akakanoza burundu cyangwa akagashyiraho ikimenyetso na buriya bwibone gafite, nkamubabaza ku buryo arajya areba inkovu namusizeho akavuga ko ari njye, tukajya duhura no mu nzira akanantinya. Ndebera noneho mama ari kwikuburira pe, nta nubwo yigeze ambwira ngo bure. Iminsi yose amaze atamvugisha, ubuse ndahera mubwira koko njyewe n'umugabo we ko ntacyo mpangana. Kandi ikindi mama ntabwo agomba kumenya gahunda zanjye, ntabwo agomba kumenya ko hari umupangu afite uwo mugabo we. Ubuse ndamubeshya iki koko? Ako nanjye ndi umuntu mukuru. Mama! Se mama ntabwo uri kumva ko ndi kuguhamagara? Kubera icyo utambwiye nkubure. Mama wini nta mahoro. Se mama kubera iki wandakariye? Ejo bundi twicaye hariya nanjye ndikubwira ngo iki? Nyine zana mbanze nkubure. Narinze njya gufata umukubuzo nkubure. Ntabwo wabona ko hano handuye? Ntabwo wari uri kubibona? Ese ubundi ko umaze iminsi warandakariye njye nakoze iki? Ejo bundi twicaye hariya. Ntabwo ari wowe nari ndi kugira inama kuriya mugabo ko mwitwararika. Ntabwo ari wowe uri kumbwira ngo hari ukuntu ajya kureba. Ko wabirenze ahubwo nkaba mbona ari wowe utangiye kumureba birenze uko yakurebaga. Nuse mama ntiwambwiye ngo njye mwitwaraho neza? Kumwitwaraho neza no gukinata biriya bintu muba murimo bihuriye hehe? Nse ko yambwiye ko ari papa wanjye nyine ngo njye mwisanzuraho. Reba unkoreye ishyano ugatwara inda y'umugabo wanjye, uri umwana wanjye, iyo nkuru yazandikwa hehe? Ese mama urumva njye ibyo bintu nabikora? Biza gake kuriya niko bitangira. Turi kuganira hariya ntabwo nakwihanangirije ukemera ukambwira ko utazibeshya ngo ubikore. Nse kuba nari ndi kumwe na ibyo unyeretse. Hako mama kuba nari ndi kumwe nawe bivuze ko njye hari ikintu nigeze nkorana nawe. Dufite intebe zirenze imwe n'iriya saro. Wabonaga hariya yicaye kumwegera ari byo byiza, nibyo wumvaga byagukurura. Kuticara mu yindi ntebe muganire wicaye mu yindi ntebe. We yarambwiye ngo namuzaniye icyayi, yarambwira ngo ninze ngo tube tuganira. Ibintu uri kumbwira ntabwo nabyumva. Ase mama niyo mpamvu maze iminsi warandakariye kandi njye nta kibazo mfitanye n'umugabo wawe. Urakarira ahubwo numvaga nanagutwika nkakotsa. Ese niyo mpamvu wankubise? Ureba iriya mikino uba uri kunyereka, uri kuyireba. Wa mwana we niki ntakoze? Nagukuye mu cyaro kugira ngo cyangwa niyo mpamvu wanze gutaha. Yego. Oya. Mama njye nta kintu mpanga n'umugabo wawe, nta nubwo mukunda ku buryo njye reka gusa njye namukunda ute n'ukuntu njya numva nijoro ari kugukubita. None urashaka kumbwira ngo nizere ko nta kintu kiri hagati yawe nawe? Habe na gito. Aba ari byo nizera. Nyine se ni gute utaba uri kunyizera kandi njye uriya mugabo nta kintu na kimwe nta n'ibintu njye naganira nawe birenze pe. Mama ntabwo nari nzi ko wankekera ibyo bintu pe. Ubuse ko uyu mugabo tubana ari nka papa wanjye, ngomba kumwisanzuraho nta n'ikibazo tuba dufitanye, ubwo nibyo bintu wagatekereje ko uri umubyeyi mubi. Ubwo ushaka kumbwira ngo nizere ko nta kintu na kimwe kiri hagati yawe? Kihese jya umenya ko uri umukobwa, sibyo? Mwese ndabiyobewe. Umukobwa kandi ukiri umwana mutoya, ejo n'ejo bundi ubuzima bwawe bwakangirika kandi byose byajya ku mutwe wawe. Njyewe mama nzi ubwenge, uriya mugabo ni nka papa wanjye kuko niwe tubana, kandi mba nkeneye kwisanzura, kumwisanzura kuko nawe ni umubyeyi wanjye, nese si wundera. Urakoze kundema agatima, sibyo? Naho ibyo gukubura byihorere, nabitangiye ndibona bisoze, nta kibazo, genda usubire mu nzu. Basi ubutaha ujye wimenya, ujye umenya ko uriya atari papa wawe, uri kumva? Yego. Nta mikino, reka ntabwo nyikunda, sinzongere kandi kubisubiramo. Yego, ntabwo nzabyongera. Sha hashize iminsi pe myinshi byo utansohokana mbega. Mbega kana ibaze ko ari wowe wari umaze iminsi unsohokana, icyumweru kimwe giciyemo ngo ntagusohokana. None kubigira intambara. Uba wanyishyuye. Naje kukwishyura. Ariko se zimpewe. Ko nabonye sha ari boga, bro nabuze uko mvuga. Ni ukuri nabuze uko mvuga. Umusore nkuriya wamukuye mu by'ukuri. Ngiye pasi. Harundi? Nagupangira umva. Umeze nkuriya neza fotokopi ariko. Fotokopi se wayikura he ko ngewe nigira mu isoko? Niba atari nkuriya mureko. Ahubwo se wamubonye gute? Sha ni mwiza imbere n'inyuma, ni bogari, avuga neza, aseka neza, mara. Ibintu byose ni mahwe. Sha nyine nuko. Usa n'umwana mwiza pe. Nifurije kuba inshuti nawe. Ahubwo cheers. Nahise we. Rachel, we na Sharon mugira gahunda yo kuzabana? Yego. Kubera iki sobwo turayipanga cyane. Mukabinoza neza mukavuga ati kandi muri weekend ejo bundi. Muri weekend rwose tuzajya mu rugo kwa mukecuru. Tuzajya kwa mama. Ahubwo nono ndaguteguje tuzajyana uzamperekeza. Nzareba. Nese ko mbikubwiye nkaba mbona utishimye. Ntabwo wishimiye ko mva mu rubyiruko nkajya ahandi hantu. Sha, nyine congratulations. Nta kindi nakubwira. Ariko nyine tuzajyana ku cyumweru. Sha, njye Mera asigaye. Wimpakanira mbabarira wimpakanira. Mera asigaye mana yanjye n'ubu numpamagaye asigaye ngendaho ubu akantu kose basi kamaze njya kumwitaba. Mwitaba ntari. Ndamubwira ngo iki mana yanjye. Warakumiga. Ano? Wema. Nose sinanakubwira ko nasohokanye n'inshuti yanjye. Nta n'isoni wowe ndakwereka. Oya mana haracyari kare rwose. Ukamukunda narabigutumiye. Sawa. Super kwigira ute? Umukecuru angeza aha. Bigenze bite se kandi? Niba abashaka ntaye saa 12 saa 11 kumubara iki mu maso umukobwa we nk'umungana nkanjye. Se ubu ntazi ko uba uri kumwe n'urundi rungano. Yagiye aguha amahoro. Izo saha urajya guteka ntimugire umukozi. Izampaye nzirengeje noneho yanshyingura amenyo. Akubwiye ryari se? Nyuma y'iminota 10 ngo mfate umumotari. 10 yose? 10 ni mikeya basi kongera andi masaha abiri. Ariko ushaka banyice. Reka kwicira iki urazura ari mu rugo uzatahe ejo. Ndari wanyu. Mama wanjye ampamagaye. Mubwire ngo iki ubwo? Muhamagara umubwire nyine ko ugeze izindi gahunda. Se wowe uzi n'ikintu na kimwe mubeshya? Rambabarira. Wari kumubeshya ukamubwira ko ugeze izindi gahunda uri uzaza ejo. Ntabwo yakumva se? Mama ndabizi mama warakumva ntumubeshyere. Sha ntabwo yabyumva. Ntumubeshyere arakumva neza cyane ndamuzi. Ibidongo birajaguye kubera mubwiye. Se kutari kunywa ibyo bintu byawe. Ibintu byanjye ariko kararyoshye ngo wumve. No, gumana ibyawe. Ikibazo ndumva n'umutwe utangiye. Ubwo wigeze umurokore bakwitege. Kuri oranje yawe. Maze iminsi nywa inzoga nyinshi nta kuntu reka. Maze kuzihaga nazo. Reka. None ugeze ku mafanta. None araje kwica none undi kubona utangiye no gusinda fanta. Kutanyweye inzoga se fanta nabo barayisinda. Wabiretse. Mugani wawe wajyanye n'inzoga pe! Utangiye kuyisinda. Akukomeza umpe sitori zarangiye. Ubu ndi kwireba ibintu uri kwikora ku muntu uri kunywa fanta byanshanze. Uri kwikora ibi. Sha wabiretse. Nese ko uryamye kandi waruvuze ko ugiye gutaha. Umutwe uri kumurya. Nawe ni umucanga uzikundira. Ubwo ngiye kumuhamagara mubwire ko warwaye. Sha mumuhamagara mama wanjye muri. Karasinziriye agashyano ko kameze. Ega nta n'isoni. Wowe si ubwenge ufite nubwo mfite uruzi bingana. Uratinyuka nta n'isoni ku mugabo wanjye. Aho twahuriye urahazi. Umva. Ibintu ngiye kugukora ntabwo uzigera ubyibagirwa mu mateka. Umva ibyo uri kwikora. Guhera none sinzongera kukubona mu isi y'abazima aho uhita upfa. Ga nta n'isoni ibintu uri kwikora. Kuko n'ubwenge ngira nubwo ugira bingana. Sha. Alo? Iminota 2 nayo ni myinshi nako amasegonda 15 mungezeho. Banguka kabisa. Umva guhera none njye nawe turi kumwe ariko se turi kumwe uzaba ukiriho ra uzaba ukiriho bimeze bite? Umva kano kagoryi niba mukajyana iriya pfuni sinzi ahantu mukajyana gatware mushyira mu gahunda zose nizere ko uzibuze kuzirageza kuzingazinge neza. Oya ngiye byibona ndabikemurira. Wowe uzunyaka ariko nkwereke. Urayino nabe hano nkwereke. Ayikuyeho. Terura. Reka nta n'isoni mu kwikora. Niba umva ushyira mu mufuka ku buryo sinzongera kumubona. Gahunda zanjye uzikemure. Uzikemure. Ubwo tuzabona ikintu tuvuga. Bivuze ko ino telefone igihe yasoneye utari wayumvise. Nyamara yanasunnye kare nuko nanabanje kujya muri douche. Nabo bagira stress. Ndazubara. Namagara undi inshuro 10 zose. Hanyuma se ko mbona wateguye bino nta masahane. Asiya sari. Asiya ari. Asi. Kumva mubaza Asiya ari agaceceka. Asiya nijoro ntago namubonye. N'uyu munsi simubonye mu gitondo. Asiya ari he? Ko mukubaza nkabona urasuhuza imitima. Sheri Asiya ari he? Ko mbona mukubaza ugasuhuza imitima. Kugira ngo Asiya nyekaragiye hejuru. Asiya amaze iminsi 2 naramubuze. Bibera muri uru rugo. Ngo ugize ute? Asiya naramubuze. Ako nizere noneho kwa ari ibindi uri gute uri kunkorera atari ibyanyabyo. Ngo Asiya waramubuze. Asiya mwese wamuburiye muri iyi nzu. Ni uruhinja rubura. Asiya twagiye kuryama nk'ibisanzwe, mu gitondo mbyutse ngiye kumubwira ngo njye kunzanira isabune ku muhanda ntoge, ndebye muri chambre ye ndamubura. Hashize iminsi 2, nimero ze ntizibaho, naramushakishije naramubuze. Ibintu nakubwiye by'uko ushobora kuba utagira n'ubwenge. Hanyuma si ijoro ryose naraye hano mu rugo umwana wanjye adahari, uzi ko adahari. Warangiza nkaba narindinze kongera kugenda Asiya adahari. Ushaka kumbwira ko ibyo bintu urimo ukora ari biki? Ntabwo ari we mbaza. Ndakunda bakubaza Asiya ari he? Asiya no kuri nta. Urumva ibintu upfundikanyije. Ubu Asiya ijoro ryose ntiyari hano, mu gitondo Asiya ntiyahabaye, ejo yiriwe adahari ntiwanambwira please. Nangaga kubikubwira nzi ko nzahita mubona, numvaga nyine ari bwa bandi Ubu se nawe abaye Juliet? Uvuye kuri Juliet, Asi yarabuze. Umva wa mugore we, ngaruke nsanga Asiya ari muri iyi nzu. Basi akazi keza. Akazi keza. Umwana w'umukobwa none ndamushakira he? Uyu mugabo nagiraga ngo ni umuntu witonda, ariko noneho sinzi aranyica pe. Asiya ni uruhinja umuntu abura.